Abahanga bemeza ko amakimbirane yabayeho kuva ikiremwamuntu cyagera ku isi ndetse ko bisa naho atazigera arangira. Kuba abantu badateye kimwe, batavuga ururimi rumwe cyangwa se badakora bimwe bishobora kuba intandaro y'amakimbirane. Ariko se ni gute nakumira amakimbirane? Nayakemura nte? Ahandi wakura ibisubizo by'ibi bibazo uretse mu kiganiro ejo. Iyumvira inkuru zibanda ku makimbirane yo mu miryango, amakimbirane aturuka ku gushyira abantu mu gatebo kamwe ndetse n'amakimbirane aterwa no kuba hari ibyo abantu batinya kuvuga, maze usobanukirwa uko wayakemura. Ubundi cyambere n'ubwumvikane kandi bikaba kuvugisha kuri iteka mu rugo mutumvikanye ngo muvugishanye kuri ntabwo amakimbirana abasha gukemura. Kuri kiri kiganiro ejo kuri radio ijwi rya Amerika ni kwijana na kane n'ibice bitatu FM. Ndagusuhuje kandi nkwifurije gukomeza kugira ibihe byiza, wowe wahisemo kugumisha urushinge rw'inyakiramajwi yawe ku murongo w'ijana na kane n'ibice bitatu FM radio ijwi rya Amerika. Njye Ndishimwe Honore gusa nanahamagaye mugenzi wanjye Ukeza Kristera ngo aze dufatanye, ariko musanzwemo namwumva. Amahoro Kristera. Namahoro, namahoro wese. Nanjye meze neza cyane. Yego rwose, nk'uko babimenyereye abadukurikira dusanzwe tubana kenshi, duhora kenshi mu bitekerezo badusangiza, ayikaze aho muherereye hose mu bice byose by'igihugu. Mwari mumaze iminsi mwumva ibiganiro umuryango wa Jufeko ubagezaho ukorera i Kigali mu Rwanda, ukifashisha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari. Ibyo biganiro bigaruka kuguheza abantu kubera imyumvire. Gusa ikiganiro ejo cya none ntigisanzwe, turagaruka ku cyo radio ijwi rya Amerika yakugejeje mu myaka 25 ishize, dore ko n'ikiganiro ejo kiri mu byo yizihiza. Yegonore, ibyo uvuze ni byo rwose. Kiganiro ejo kimaze igihe gitambuka, dore ko bwa mbere gitambuka ku ijwi rya Amerika hari ku wa 22 Werurwe 2014. Rero ni ikintu cyo kwishimirwa cyane ku ijwi rya Amerika ryahaye umwanya urubyiruko. Nibyo koko Kristera, niyo myaka ntabwo ari mike. Ikindi muri iki kiganiro turifuza kumenya ibyo mwumva bibura kugira ngo bizongererwe muri gahunda za radio ijwi rya Amerika. Yego rwose. Mbese uraribwa hehe ngo bagushime wa mugani w'ikinyarwanda? Uburenganzira n'ubwawe kugaragaza ahashyirwa imbaraga kugira ngo ubone ibiganiro bikunogeye by'umwihariko cyane cyane urubyiruko. Ni ikiganiro kiyobowe na Nigena Roche Mizero Crispe ari kubanga bw'ibyuma, naho njye Ndishimwe Honore mfatanyije na mugenzi wanjye Uwikiza Christelle. Ibitekerezo byawe bihawe ikaze mu kiganiro cya none. Twandikire cyangwa duhamagare kuri 0728 02 3232 cyangwa kuri 0778 58 14 11. Iyi nimero wanayidusangaho kuri WhatsApp. Wanadusanga kandi ku zindi mbuga nkoranyambaga nka Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Wandika Ejo Youth Echo ahashakishirizwa, maze ukadusangiza icyifuzo cyawe. Nongeye kubaha ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi kigiye kugaruka ku myaka 25 radio ijwi rya Amerika imaze ishinzwe. Munyemerere rero ntitwihute cyane, dukomoze gato ku mateka ya radio ijwi rya Amerika yabaye ubukombe. Nituvuga byinshi turahera mu mwaka w'1942 kuko aribwo yabonye izuba. Hanyuma mu 1976 itangira kwisobanura mu biganiro bitandukanye. Gusa icyo gihe ni nabwo amasezerano hagati ya VOA yashyizweho umukono mu buryo bw'amategeko mu 1976 asinyirwa hagati yayo na Perezida Gerald Ford. Mu ntego za radio ijwi rya Amerika harimo kugira amakuru ahamye kandi agera ku ntego, gushyira ishusho y'igihugu cya Amerika ku isonga ndetse no gusobanura politiki y'imiyoborere ya Amerika. Ntibyahereye aho kuko mu mwaka w'1942 kugeza mu 1949 yagize uruhare mu gutangaza ibyabiraga mu ntambara ya kabiri y'isi. Iyo butita nayo ijwi rya Amerika yabigizemo uruhare mu myaka y'1990 ndetse n'1991 ndetse na nyuma y'ibitero by'iterabwoba byo mu mwaka w'2001 nabwo yarigaragaje. Bamwe mu banyamakuru bakuru y'umwuga mu Rwanda kimwe no mu bihugu by'ibiyaga bigari usanga baragiye bagira indoto z'umwuga w'itangazamakuru babikomoye ku biganiro cyangwa se inkuru zacaga mu bitangazamakuru mpuzamahanga, byatumye bagira urukundo rw'itangazamakuru. Tito Dusabirema ni umunyamakuru wagiye akorera ibitangazamakuru bitandukanye mu Rwanda, amaze imyaka 6 muri uyu mwuga. Yatangiye kugira indoto zo kuba umunyamakuru biturutse ku kumva ibiganiro byo ku ijwi rya Amerika. Ni mu buhamya basangije mugenzi wacu Noel Imanishimwe.
Kuva namenye ubwenge nabyirutse nakuze nkunda amakuru cyane nakunda kumva amakuru ariko by'umwihariko nkumva amakuru y'ijwi rya Amerika mu ishami ry'Ikinyarwanda n'Ikirundi. Kuko nakuze rero nkunda ibiganiro bishamikiye ku makuru inkuru zicukumbuye inkuru zitabogamye uko ngenda nkura uko nagiye nkura menye ibyitangaza makuru nagiye numva ku ijwi rya Amerika hari abanyamakuru b'abanyamwuga ba Frederick Nkundikije n'abandi benshi bakomeye bagiye bafite experience cyangwa bafite ubunararibonye muri uyu mwuga. Izo nkuru rero zicukumbiye inkuru zitabogamye inkuru zivugira rubanda inkuru zisubiza ibibazo rubanda bafite byatumye nkunda itangaza makuru. Nari nkomoje ku makuru wenda yamaze igihe ariko hari nk'ikiganiro gishya gikorwa na Venuste Nshimimana cyitwa Agasaro ka Buragani. N'urugero nari ntanze aho imiryango yaburanye ikiganiro gifasha guhuza imiryango yaburanye abana baburanye n'ababyeyi ababyeyi baburanye n'abana imyaka myinshi ishize. Urumva aho ngo hano urugero ntanze rwo kuba rwo gukora itangazamakuru risubiza ibibazo by'abaturage. Niba ufashije umubyeyi kumenyana n'umwana we wari umaze imyaka 27 badahura icyo gihe ubukozi itangazamakuru risubiza ikibazo. Bumvishe ko ubu buhamya badusangije ni ikintu cyiza ko hari abanyamakuru batandukanye bari muri uyu mwuga bagize izi ndoto bikwiye kubiganiro bakurikiraga ni ikintu cyiza cyo kwishimirwa cyane. Ni byiza cyane Christelle rega kugira abantu bakora ibintu abandi ugasanga bakuze bifuza kumera nkabo. Reka twumve sinabubariraga iri defense wene no waje kugira amahirwe ajya hijwe rya Amerika rikorera. Reka twumve uburyo yiyumvise. Mu by'ukuri nabyirutse nkunda itangazamakuru kuko narikunze nkiri umwana muto. Icyo gihe numvaga nzaba umunyamakuru wa Radio Rwanda cyangwa se nk'umunyamakuru wa Radio Ijwi rya Amerika kuko naryumvaga nkiri mutoya. Cyakora navuga ngo cyane cyane nakunze kumva amakuru na bimwe mu biganiro nk'ikiganiro dusangira ijambo. Navuga ngo mu mwuga wanjye Ijwi rya Amerika ryaramfashije cyane kuko nakuze ari Radio Rwanda ari Ijwi rya Amerika ndetse na BBC. Nkaba mvuga ngo nkurikije uko Ijwi rya Amerika rigenda rizamuka nagize n'umugisha ko wo gusura Radio Ijwi rya Amerika ikorera Washington DC kuko nagiye muri programu y'abayobozi ba International Visitors Leadership Program insura Radio Ijwi rya Amerika kuyikorera. Biranshimisha kuko ni radio narifuje gusura cyangwa se no guhura n'abanyamakuru bayikoreraho cyane cyane bari kukicaro kuko ntari mbaza ariko twarahuye turanaganira. Navuga ngo rero inkuru za Radio Ijwi rya Amerika wumva ko ni inkuru zicukumbuye ni inkuru zigusha kubibaza abaturage dufite. Cyakora nkumva ntabwo navuga ngo aho igeze nirekeraho gusa ahubwo nikomeze ishyiramo imbaraga nyinshi itwongerera ibiganiro. Ndashima ubu amakuru asigaye aba buri saha ni ikintu cyiza kandi gikomeye cyane. Icya kabiri uyo nkurikije uburyo hafi ya buri ntara mu Rwanda isigaye ifite umunyamakuru wayo ugasanga Kigali hari abanyamakuru benshi ubona ko muri iyi minsi iri kugenda koko ishaka navuga ngo Ijwi rya Amerika mu gice cy'Ikirundi n'Ikinyarwanda Brutal Lex y'ibiyaga bigari mu by'ukuri urabona ko iri kugenda iba radio yegera umuntu kuko kuduha amakuru gusa ntiyaduhe kenshi kuko hambere byari bimeze ntabwo byari byiza ariko ubu ngubu tubona amakuru tukumva yo mu majyaruguru tukumva yo mu bice bitandukanye by'igihugu tugakurikirana ibiganiro. Mu by'ukuri buri muturage wumva Ikirundi buri muturage wumva Ikinyarwanda yumva ko kuri radio itangiye kubiye akumva ni radio buri sajya gusura akayikurikirana ibiganiro byinshi. Ngirango rero kindi navuga nikomeze dukore n'ibigano bicukumbuye haba mu bya diplomasi nibyo ikintu kiganiro kimeze nka deba ku buryo abantu bagana kuri politike yabo yo mu Burundi yo mu Rwanda n'undi byakorwaga ariko bakongeramo imbaraga ku buryo bava no mu bijyanye na politike yo ku rwego rwo hejuru cyane abantu bakajya no kumva umuturage wabuze imbuto bya bibazo biraje inshinga buri muturage kuko ntabwo umuturage yagizwe na politike. Politike ni imanuka iyi nziza cyangwa se mbi ikagira ibyice cyangwa ibyo itunganya neza ariko imanutse kureba none na bya bindi bya politike bavuze uko byakozwe mbona ari cyo ngicyo nabivugaho. Murakoze. Turamushimiye cyane sinabubariraga iri defense wemeye kuduha ubuhamya bwe. Ubu nawe mwitangazamakuru ni umuntu watumye bamwe muri twe bakunda uyu mwuga ndetse bifuza kuwukora kinyamwuga. Irigana none ntago twakwirengagiza ko hari n'abatwumva bisanga barakunze kumva radio kubera abanyamakuru cyangwa se ibiganiro byagiye bica kuri Radio Ijwi rya Amerika.
Nkaha mu badukurikira hari ibitekerezo badusangije bigaruka kuri iyi ngingo. Nkaherimana Jean Paul uherereye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyacyonga yagize ati Radio Ijwi rya Amerika mu gihe cy'imyaka 25 bakoze itangazamakuru rivugira abaturage. Ati nkanje by'umwihariko nakunze ikiganiro gikorwa na Venutse Nshimiyimana ndetse n'ikiganiro ejo. Naho Hakizimana Ezekiel uherereye mu karere ka Nyamasheke yagize ati "Nge nkunda gukurikira ikiganiro dusangira ijambo gikorwa na Eric bagira ubusa ndetse n'amakuru yo hirya no hino batugezaho ku ijwi rya Amerika." Ese hari igitekerezo wifuza kudusangiza ku ngingo turi kuganiraho uyu munsi? Twandikire kuri 07/28/2832 cyangwa se kuri 07/28/58/14/11. Iyi nimero wanayitwandikiraho kuri WhatsApp. Wanadusanga kandi ku zindi mbuga nkoranyambaga nka Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Wandikamo Ejo Youth Echo ahashakishirizwa maze ukadusangiza icyifuzo cyawe. Barakoze cyane abatanze ibitekerezo byabo. Imyaka 25 si mike kandi si myinshi bitewe n'icyo umuntu yifuza mu ntumbero z'ijwi rya Amerika. Cyane ko isi yabaye umudugudu ushobora kubona amakuru nkenerwa utavuye iwawe. Ese Radio Ijwi rya Amerika ryishimira gute ibyagezweho cyangwa se harahashyirwa imbaraga? Reka twakire mugenzi wacu Nishimwe Ariette atubwire icyo bamwe mu rubyiruko rwo mu karere ka Huye bavuga. Nifuza ko twaje twumva ibiganiro buri gihe nk'uko tubishatse amasaha ku masaha. Enda niyo ya masaha atatu n'arebi. Ejo heza cy'amakuru nibyo urubyiruko dukunda. Urubyiruko tukabyumva neza. Kuko bajya bageze nk'imipira bakatubwira n'amakuru y'abahanzi. Byatuma tujijuka cyane pe. Bongeraho amasaha y'amakuru. Hano muri iki gihe dukeneye no kuva mu rugo tumenya iki kuri COVID uko ihagaze. Ndikumva ari nk'ibyo bakongera. Ibintu nk'uko umuntu ajya kuri za YouTube akagereranya inasanga niyo tukaba tubyumva nk'umuntu udafite telefone igezweho akabyumva kuri iyo radiyo nk'uko ikorera ku isi hose. Ndikumva ari icyo wakongeraho. By'umwihariko nk'ikiganiro cy'urubyiruko cyagombye kongera amasaha ku buryo tugira icyo natwe tumenyamo bakongeraho nk'igihe nyine n'icyo umuntu yakenera. Byasaba nyine ko igira ibiganiro nayo yagitugezaho nyine bitwigisha uburyo ibintu bijyanye n'ibintu nyine n'uko twakwitwara, twigisha ubuzima bw'imyororokere, ibintu nk'ibyo ngibyo. Radiyo yigisha umuntu, ihugura umuntu uburyo umuntu yagira ikintu yigezaho. Bakajya bagira nyine nk'ikiganiro bacishaho abantu bakagisha inama ibintu mu kintu umuntu yakaze ingamba nayo igashyiramo ibintu bikaze nyine ibintu birenze nayo ikazana indirimbo zirenze ingoma ziri hiti nyine zikaze tuntu tw'ubwenge n'ubundi dukuza dushatse kunoga neza. Nk'igihe ndi mu rugo naba ndi gucuranga radiyo nkumva ingoma zikaze zirenze nanjye birashimisha. Bakongeraho nka shene zayo kuko hari ahantu buri ukaba utayifatisha ariko wakoresha indi shene ukaba uyifatishije neza ko nako bakongeyemo nta kibazo byaba risaba kuyikurikirana nyine kugira ngo umuntu avuge ati iki sinye isobanukiwe kamanze numva iradiyo wenda nagisobanukirwa nabyo byarushaho kumvikana. Na imiziki nayo nyine ikacamo ariko n'ibiganiro bigendana byose ibiganiro byo guhamagara inama ku bantu bagisha inama ku kibazo runaka ibintu nk'ibyo byo bakabishyiraho inkuru n'ubundi gisha abantu zo zigacamo nari. Biryamirwa nk'urubyiruko n'imizikije hari aho tuva naho tujya. Nanone wenda ikintu twakuramo wakongeramo nk'urubyiruko nkatwe mukatwigisha ku buzima bw'imyororokere benshi niho bagira iki bagwa. Iyo barahari benshi batagize amahirwe yo kwiga ntabwo baba bazi iby'imyororokere abana b'abahungu bashobora kubashuka batazi iby'imyororokere. Rero niyo atagize amahirwe yo kwiga n'ijwi rya Amerika mukabyigisha mukabisangiza bituma umwana hari aho ava hari n'aho agera hari ubwenge yunguka. Mwadufasha mukajya mujya no hasi ahandi mu masite hasi ukaganira nabo. Murakoze. Urubyiruko rwavuze ikindi babona kibura mu biganiro bitambuka ku ijwi rya Amerika. Hari uwavuze ko hakongerwa imbaraga mu kugera mu biturage hasi. Kriste, ndumva ari icyifuzo natwe ubwacu abategura ikiganiro ejo twakoraho, ariko namwe mudukurikiye mwatwandikira mutubwiraho muri kugira ngo tuzabagereho.
Hagataho hari nabandi nabo bagize icyo bavuga ku cyakongerwa mu biganiro bitambuka ku ijwi rya Amerika. Nahira ku butumwa bwa Ndacyayisenga John uherereye mu karere ka Rwamagana aho yagize ati ndashimira cyane Radio Ijwi rya Amerika ku biganiro n'amakuru batugejejeho mu gihe cy'imyaka 25. Ati rero icyakongerwa mu biganiro bategura bazajye bibanda ku mibereho myiza y'abaturage kuko usanga bamwe mu baturage bagikenye cyane. Naho Fred waravuga ko Radio Ijwi rya Amerika yategura ibiganiro ku bijyanye no kuzahura ubukungu bwazahajwe na COVID-19 mu Rwanda. Dukomeza uzambaza Imana Samsoni we yagize ati Radio Ijwi rya Amerika yategura ibiganiro ku miturire y'abaturage batishoboye mu Rwanda ndetse bazanongere amasaha batambutsamo ibihangano by'Abanyafurika. Barakoze cyane bakomeje kugenda badusangiza ibitekerezo byabo kuri iyi ngingo ari nako n'abandi bakomeza kubyohereza tukaza kugira umwanya wo kubinyuzamo amaso. Mbibutsa ko radio twumva ni Radio Ijwi rya Amerika VOA ku 104.3 FM ifite icyicaro i Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikagenzurwa n'ikigo cya Amerika gishinzwe itangazamakuru ku isi USAGM ikigo cyigenga cya guverinoma ya Amerika. Irizihiza imyaka 25 imaze bagezaho ibiganiro n'amakuru kimwe n'izindi programu yabahitiyemo cyangwa se itanzeho icyifuzo. Ibihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari byakunze kuvugwamo intambara ndetse na genocide. Ibi byagize ingaruka muri politiki ari naho mu gushaka ibisubizo kuri cyo ishami ry'Ijwi rya Amerika mu kirundi n'Ikinyarwanda ryashyize imbaraga mu gutara no gutangaza amakuru atabogamye kandi yumvikana agamije guteza imbere indangagaciro za demokarasi, kwimakaza ibiganiro bihuza abaturage n'imitwe ya politiki. Ibi bigatuma abakora mu ishami ry'ikirundi n'Ikinyarwanda boroherwa no kuvugana n'abatuye ibihugu byo muri aka karere. Ukeza Kristera, hari ibindi bitekerezo byatanzwe kuri ingingo cyane ko hakubiyemo icyo bifuza nubwo gushima ibyakozwe mu myaka 25 bitavura. Yegura koze nanone kumi kaze rero twihuse niyo kwizerwa Jean uherereye mu mujyi wa Kigali yagize ati ndashima cyane Radio Ijwi rya Amerika ku biganiro tugezaho bidufasha mu myumvire ituganisha ku iterambere n'imibanire myiza nk'abanyagihugu ndetse n'ibihugu duturanye. Naho Kabera Emmanuel uherereye mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gahanga yagize ati ndashimira cyane Radio Ijwi rya Amerika ku biganiro dutegurira by'umwihariko ikiganiro dusangira ijambo. Ati hanyuma abanyamakuru b'Ijwi rya Amerika bajye banamanuka bakorana ibiganiro n'abaturage aho twajya twumva nk'umunyamakuru Eric bagira ubusa yasuye umurenge runaka akagirana nabo ikiganiro akumva ibitekerezo byabo. Naho uzambaza Imana Samson uherere mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara yagize ati ndashima cyane ibintu bigera kuri bitatu. Ati cya mbere Radio Ijwi rya Amerika yakoze ubuvugizi ku baturage mu bihe bitandukanye haba hano mu Rwanda, i Burundi ndetse no muri Repubulika Iheranira Demokarasi ya Kongo. Ati cya kabiri bagize uruhare mu guhuza imiryango yaburanye n'ababo abana n'ababyeyi. Ati cya gatatu Ijwi rya Amerika ritugeza amakuru ya politike atabogamye. Reka minire kuri Irambo na Keni uherere mu karere ka Bugesera aho yagize ati ibiganiro bitambuka kuri Radio Ijwi rya Amerika byafashije urubyiruko kunguka inyigisho z'uburyo rwakwitwaramo mu buzima bwa buri munsi. Ati nicyo rwakora ngo rwiteze imbere. Ubu nibwo butumwa bumaze kutugeraho ariko namwe mudukurikiye mukomeze mu budusangize ibitekerezo byanyu ndakomeza kubyakira. Nibyo koko tunashimira uruhare babagize mu biganiro bagezwaho na Radio Ijwi rya Amerika. Nkuko bikubiye mu nyandiko yashyizwe hanze na VOA cyangwa se Radio Ijwi rya Amerika ishami ry'Ikirundi n'Ikinyarwanda mu kwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2021 igaragaza ko ibihugu birimo Rwanda, Burundi, Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Amajyepfo ya Uganda ndetse n'Amajyaruguru ya Tanzania hatangijwe ibiganiro mu mwaka w'1996 biha umwanya abaturage b'ibi bihugu mu gutanga ibitekerezo binyuze mu guhamagara. Urugero ni mu kiganiro muri Isanga kigira isaha imwe gihuza abayumva ku bibazo byo kubana mu mahoro no kwihanganirana muri politiki, kurwanya imvugo y'urwango no gukwirakwiza amakuru cyane cyane mu rubyiruko ruto rushingiye cyane ku mbuga nkoranyambaga. Iki ni kimwe mu biganiro giha kenshi ijambo urubyiruko rukoresha cyane imbuga nkoranyambaga bagasobanurirwa byinshi kuri ryo n'ingaruka rushobora guhura nazo mu gihe bakoresheje ikoranabuhanga nabi. Urundi rugero rwiza ni dusangira ijambo gahunda ya buri cyumweru ishakisha intiti zigatanga ubushishozi bwazo abayobozi ba leta n'abayobozi ba societe civile ku kibazo gikomeye mu karere k'ibiyaga bigari Afurika ndetse n'isi.
iki nacyo ni igifasha bamwe mu baturage bo mu karere k'ibiyaga bigari kuvuganirwa bakarenganurwa kuri bimwe mu bibazo byaburiwe ibisubizo. Aha niho kandi urubyiruko n'abandi baturuka mu karere k'ibiyaga bigari bahabwa ijambo bagatanga ibitekerezo binyuze mu itangazamakuru. Nko mu Rwanda abakurikira Radio Ijwi rya Amerika byibura ikigereranyo cyo ku cyumweru babarirwa muri 57%, naho mu Burundi ni 46%. Aha kandi sinabura kukubwira nk'ikindi kiganiro iwanyu mu ntara Burundi kuva mu ntara abahiganjemo makuru yimbitse hamwe na raporo n'ibikubiyemo amakuru y'intara 18 z'u Burundi, intara enye z'u Rwanda, hamwe n'inkambi enye zikomeye z'impunzi zakira Abarundi muri Tanzania, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, u Rwanda na Uganda. Imirongo ishingiye ku murongo usura abantu basanzwe mu miryango yabo kandi bagatanga raporo ku buzima bwabo bwa buri munsi mu majwi yabo. Nibyo bigarukwaho. Iki nacyo ni kimwe mu kiganiro giha ijambo abakurikira Ijwi rya Amerika by'umwihariko bava mu karere k'ibiyaga bigari. Si icyo gusa kuko n'urubyiruko rwo mu Rwanda rwigishwa kwihangira imirimo rukava mu bwigunge rugakorera amafaranga binyuze mu kiganiro kigufi cyitwa Ejo, nayo ni gahunda y'iminota 30 y'icyumweru. Iki kikaba ni ikiganiro gitegurwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda aho rwibanda ku kwihangira imirimo mu rubyiruko kandi ruteza imbere umuco w'ibiganiro mbonezamubano, ubumwe n'ubwiyunge mu rubyiruko mu karere k'ibiyaga bigari. Aha kandi nanone ntitwakwibagirwa kuvuga ijwi ry'Ikirundi, Ikinyarwanda n'uburyo bwo gushyira mu gaciro gushyiraho amahame ya raporo itabogamye kandi yuzuye iteza imbere indangagaciro na demokarasi, kandi iteza imbere n'ibiganiro by'abaturage n'ubwiyunge hagati y'abafatanyabikorwa ba politiki. Binyuze muri serivisi y'ururimi rw'Ikirundi, Ikinyarwanda, abaturage ba Amerika bavugana n'abaturage bo mu karere k'ibiyaga bigari binyuze mu itangazamakuru. Yego Christera, Ijwi rya Amerika cyangwa se VOA ni itangazamakuru mpuzamahanga gikorera muri Amerika, ikaba itambutsa ibiganiro byayo binyuze mu buryo bw'ikoranabuhanga rya digitale, televiziyo na radio mu ndimi 47 ikwirakwiza kuri sitasiyo zayo zose ziri ku isi. Irebwa cyane cyane n'abanyamahanga, bityo gahunda za Radio Ijwi rya Amerika igira ingaruka ku bitekerezo rusange mu mahanga, cyane cyane byerekeye Amerika n'abaturage bayo. Wakoze kubana natwe uyu munsi. Wifuza kudusangiza igitekerezo, ubuhamya cyangwa inyunganizi, watwandikira kuri 07/28/22/32 cyangwa kuri 07/28/58/14/11. Iyi nimero wanayitwandikiraho kuri WhatsApp. Wanadusanga kandi ku zindi mbuga nkoranyambaga nka Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Wandika Ejo Youth Echo ahashakishirizwa maze ukadusangiza icyifuzo cyawe. Nshimiye mwe twabanye muri iki kiganiro kidasanzwe bishingiye ku munsi Radio Ijwi rya Amerika yizihizaho imyaka 25 bamaze babagize ibiganiro n'amakuru mukunda kandi bafite inyota impinduka ziturutse kuri mwe. Isabukuru nziza kandi namwe ibihe byiza. Ni ikiganiro cyari kiyobowe na Nigena Rushi, Mizero Crispy yari kubanga bw'ibyuma, njye muri studio nari Ishimwe Honore mfatanyije na mugenzi wanjye Uwikeza Christella. Amahoro amahoro. Good twice. Abahanga bemeza ko amakimbirane yabayeho kuva ikiremwa muntu cyagera ku isi ndetse ko bisa naho atazigera arangira. Kuba abantu badateye kimwe, batavuga ururimi rumwe cyangwa se badakora bimwe bishobora kuba intandaro y'amakimbirane. Ariko se ni gute nakumira amakimbirane? Nayakemura nte? Ahandi wakura ibisubizo by'ibi bibazo uretse mu kiganiro Ejo. Iyumvire inkuru zibanda ku makimbirane yo mu miryango, amakimbirane aturuka ku gushyira abantu mu gatebo kamwe ndetse n'amakimbirane aterwa no kuba hari ibyo abantu batinya kuvuga, maze usobanukirwa uko wayakemura. Ubundi cyambere ni ubwumvikane kandi bikaba kuvugisha kuri iteka mu rugo mutumvikanye ngo muvugishanye ukuri, ntabwo amakimbirane abasha gukemuka. Kuri kiri kiganiro Ejo kuri Radio Ijwi rya Amerika ni 104.3 FM.